Shanto TV. Muraho neza nshuti zanjye, ndabasuhuje mbabwira nti icyumweru cyiza, icyumweru cy'umugisha. Ndagarutse rero ngo twongere dukomeze tuganire kuri sunscreen. Twabonye akamaro idufitiye. Sunscreen ni anti age ubwayo ni anti age, kuko twabonye yuko irinda uruhu rwacu gusaza kuko iyo imirasire y'izuba ikubise ku ruhu rwacu rurasaza, ruragenda rukayica, rugatuma rusaza. Rero ikintu nababwira, sunscreen umva ni anti age ya mbere. Burya wanagenda utisize n'amavuta ariko ukayikoresha. Kandi ubu noneho turi no mu zuba rikomeye rikomeye riteye ubwoba. Rero ndacyababwira nti ntimwibagirwe kuyikoresha kuko idufitiye akamaro, ituma uruhu rwacu rudasaza kandi rukagumana umucyo warwo. Rero ndacyababwira nti muyikoreshe kuko idufitiye umumaro munini munini cyane. Rero nagira ngo mbabwire uko ushobora kuyikoresha. Benshi mushobora kuba mwaribajije icyo kibazo cyangwa mushobora kuba munabizi, ariko reka mbwire yenda uwaba atabizi, uwaba atarabimenya. Sunscreen uko ubigenza: urabanza ugakaraba mu maso, wamara gukaraba mu maso hakumuka, hamara kumuka ushobora kuyikoresha yonyine cyangwa se ukaba wayikoresha ukoresheje n'ikindi kintu. Ushobora kuba mugenda mu gitondo wisiga amavuta mu maso, cyangwa ushobora no kuyikoresha hamwe n'icyo twita vitamine C, nacyo tuzakivuganaho. Rero uko wayikoresha, uramutse ukoresha amavuta gusa nta kindi kintu kindi uba ukoresha mu maso, kuko twese ntabwo ariko dukoresha ibintu bimwe mu maso. Hari ushobora kuba yakoresha nk'ibintu bigeze kuri bitatu mu maso, cyangwa ari ukoresha bibiri, bitewe n'uko ubishaka kandi bitewe n'icyo ushaka ko uruhu rwawe rugeraho. Rero tuvuge ushobora gukoresha, urabyuka mu gitondo ugakaraba, ugashyiramo amavuta gusa ukigendera. Ubu ngubu uko azabigenza: uzakaraba mu maso, numara gukaraba mu maso wisiga amavuta yawe, numara kuyisiga urenzeho sunscreen, ubundi wigendere. Ushobora kuba uri umuntu ukoresha makeup. Uko ubigenza: urakaraba mu maso, numara gukaraba wisige amavuta, cyangwa nimba ukoresha vitamine C twavuze uyikoreshe, uyishyire ku mubiri, nurangiza ushyireho amavuta, nurangiza urenzeho sunscreen yawe, nurangiza kuyishyiraho wisige makeup yawe uko bisanzwe, maze ubone gusohoka mu nzu. Mbabwira nti mureke mwokabyaramwe rwose tubungabunga uruhu rwacu dukoresha sunscreen, kuko iri muri anti-age umva zifitiye uruhu akamaro rwacu rwose. Twihangane tuyikoreshe. Kandi nababwiye yuko zose atari ko zigira gute, atari ko zitugirira umumaro. Nagiye mbereka zimwe muri zo zitandukanye, ziriya ndazizeye rwose nta kibazo zagutera. Tuzi yuko hari sunscreen ushobora kwisiga ukazana ibintu by'umweru mu maso, wamara kuyisiga ukabona ubaye umweru. Iyo ntabwo ari nziza. Hari n'iyo ushobora kwisiga ikaguhindura igikara, ya nuza yawe, wa mucyo wawe wo ku mubiri ukagenda wijima. Ntabwo rero muri ziriya naberetseho irimo, ariko se bitavuze yuko nazo zihari, nazo zirahari. Mbabwira nti nitujya tujya no kureba ibintu dukoresha ku ruhu rwacu, tujye tubanza twitonde, tubyitondere, turebe ko byujuje ubuziranenge koko nyabwo, kuko hari ibyo dukoresha bikaba byatwicira uruhu, kandi kurugarura bikaba bizagira bite, bikaba bizatugora. Rero mufashe rwose tubyumve neza, tubigendanemo neza, dukoreshe sunscreen. Ntabwo ihenze, ntabwo bihenze, ntabwo burya rega kugira uruhu rwiza ntabwo bisaba ibintu bihenze, oya da. Bisaba kurwitaho gusa, kandi kurwitaho ntabwo bivuze ngo urakoresha ibintu bihenze, oya. Nakubwiye yuko ushobora kwikoresha sunscreen gusa, waba ufite iyo vitamine C nayo ukayikoresha, ukabikoresha ari ibintu bibiri gusa ku manywa. Kandi ukagira iki? Ukagira uruhu rwiza kandi rufite itoto. Duharanire rero kugira uruhu rwacu rufite itoto kandi tururinde gusaza. Ntabwo bidusaba ibintu byinshi bya mirenge, oya, biradusaba kurwitaho gusa mu buryo bwose waba ufite, mu bushobozi bwose waba ufite, uruhu rwawe warufata neza. Ntabwo bigusaba ibintu bihenze, oya, birasaba gusa wowe kurwitaho kandi n'ibyo ukoresha ukabyitaho. Rero uko nababwiye, aho kugira ngo usohoke mu nzu utisize sunscreen, burya wasohoka utisize amavuta ariko ugashyiraho sunscreen, kuko ni ingenzi ku buzima bwacu, ni ingenzi ku ruhu rwacu, kuko ikora akamaro kanini kanini cyane ku ruhu rwacu. Rero bavandimwe banjye, mureke dukoreshe sunscreen kandi tuyikoreshe inziza zitazadutera ikibazo, kuko ushobora gukoresha nanone iyo ubonye yose ukaba uzi ko uri kwirinda, ariko se ntihagire ikintu na kimwe bikumarira. Rero mureke dukoreshe sunscreen kandi dukoreshe iz'umumaro, dukoreshe izujuje ubuziranenge, sibyo? Kugira ngo uruhu rwacu rukomeze kugira umucyo kandi rukomeze kugira itoto, ntiruhure n'ibibazo by'izuba. Nuko ni icyo kintu uyu munsi nagira ngo mbabwire, nagira ngo tuvuganeho, nongere nyibibutse. Nagiye mbereka izitandukanye, isigaje yenda kubereka iyo abantu bafite uruhu rw'amavuta gusa, iyo bashobora kuba bakoresha. Ariko muri ziriya naberetse ebyiri zishize, hari nk'iriya ya kabiri naberetse wayisiga nawe uramutse ufite uruhu rw'amavuta, nta kibazo. Ariko nzabereka n'iyindi y'uruhu rw'amavuta gusa. Rero tugerageze dukoreshe sunscreen kugira ngo tubungabunge ubuzima bwacu kandi uruhu rwacu ruse neza, rugire itoto, rwe guhura n'imirasire y'izuba ngo irwice, usange twatangiye gusaza imburagihe, usange twatangiye kuzana iminkanyari. Hari abantu bajya bavuga ngo ibintu bikuraho iminkanyari. Sunscreen rero nayo iri mu bintu byakurinda kugira ngo iyo minkanyari ye kugira gute iyo kuza mu maso. Reka rero tuyirinde mbere y'uko iza, aho kugira ngo tuzarwane nayo tuyirinda yaje. Ndabakunda, Uwiteka akomeze abarinde kandi akomeze abagirire neza. Dukomeze tubungabunge uruhu rwacu nk'uko bisanzwe kandi tururinde ibyarutera ibibazo. Bye bye, turi kumwe, love you.